Shuti mukunzi wa Maximed TV twizere kugwe neza cyane kandi umeze neza mu bice urimo bitandukanye muri uyu mwanya rero tugeze mu mwanya mwiza w'ijambo ry'Imana ariko tugiye kubana na Evangeliste Ev.Cyprien Hakizimana numuvugabutumwa numuhanuzi akaba kandi ari mwarimu mu itorero rya DPR Paruwasi ya Gatenga turakwakiriye Ev.Cyprien murakoze cyane hanyuma muzwiho amagambo y'ubwenge haba mu biterane mu biterane ndetse n'ibitaramo bijye bitandukanye bigenda biba sibyo wenda ko turi muri iki gihe cya Covid ariko twabatumiye harimwe mu nyigisho mwigishije ivuga ngo amabanga atatu isi yubakiyeho cyangwa se yubatse isi abantu barayikunze cyane turifuza ko mwayisangiza noneho n'abakristo cyangwa se abanyarwanda muri rusange abumva ururimi bakurikiye Maximed TV turagira ngo rero tubaho umwanya umwanya n'uwanyu murakoze cyane tugira inyigisho nyinshi zitandukanye ariko wenda naza kuvuga ibintu bitatu isi hagazeho iyo munsi by'ingenzi nyuma wenda tuzatugenda tuvuga n'abakunda kudusura hari ya mu kwirembo rya TV tujya tubigarukaho kesha ndagira ngo rero wenda udusomere zaburi ya 11 umurongo waho wa gatatu mvugeho kuri bike ku kuri byo zaburi ya 11 umurongo wa gatatu aravuga ngo niba imfatiro zishenywe umukiranutsi yakora iki ni kibazo kibazwa no kuvuga ubundi sigira ifatire eshatu ihagazeho ifatira rwa mbere ni ibitekerezo by'abahanga isi ifite ibitekerezo donc yubatse ku bitekerezo by'abahanga no kuvuga ngo ibitekerezo by'abahanga nibyo biha umurongo isi igenderaho birayubaka bikayigeza ahantu ishobora kujya nibyo byo bitekerezo by'abahanga biyiha umurongo urugo ni urufatiro rumwe ariko bibiri iravuga ngo izo zifatiro nazo zishobora kunyeganyika ibitekerezo by'abahanga bikeshuwa uko babitekerezaga ntibari ko bigenda ni nk'iyo munsi nuko tubona covid ntiyari plan ntabwo yari plan mu bitekerezo by'abahanga ni ikintu cyaje kirabirogoya abantu bagwa muri confusion ariko uko bucya nuko bwira baba bagitekereza aho isi bayitwara ikindi twavuga ikindi ukundi kuguru kwa kabiri si yubakiyeho ni ikintu bitibanga buriya abantu bona bagenda bambariye ku mabanga menshi iyo utakaje ibanga ku isi cyangwa se iyo umenye ibyo iyo uvuze ibyo ubonye byose isi ushobora kutayitindaho ku isi ntabwo icyo ukenera umuntu yitwikurura abantu batwikiriye ibintu byinshi iyo ushatse kuvuga ibyabo ushobora kwisanga aho utaruzi bivuga ngo rero kubika ibanga guhagarara ku ibanga ibyo ubonye byose ntugire niyo mpamvu umuntu umwe yigeze avuga doc ikirere kibamwe ibintu byinshi iyo ugerageza gushaka kubitwikurura ibyo byose bigusigira ikindi kibazo ariko Bibiliya nk'uko iri kuvuga iravuga ngo ese ifatiro zisenyutse ayo mabanga agatwikururwa abantu bakamenya byinshi batari bazi cyangwa bakamenya ku muntu ibintu batari bamuziho bya bitekerezo by'abahanga bigatakaza umuyoboro wabo umuntu wizera usenga we yakora iki nicyo wenda subiza nyuma ndashaka kuvuga ukundi kuguru wenda kwa gatatu hanyuma wenda tugasenga abazajya badusura tuzatuvuga ibintu byinshi ukundi kuguru kwa gatatu ni imibare isi yubakiye ku mibare ni ukuvuga ngo umuntu wese ku isi wamuhumuwe mubare we iye nemero ye bigashoboka ariko ntiwamuha izina rye ryihariye ngo bishoboke kuko alfabininye nizo ni nke ariko imibare ni myinshi bivuga ngo n'urukundo rwo mu isi uko kuguru kubakiye mu mibare umuntu agukunda kuko afite icyo kubonamo cyangwa gushakamo iyo abona ibyo akubaramo bizahomba arakureka n'ibihugu bikundana kubera imibare si ubushuti ikintu cyose ni imibare hari n'abantu bakurikiye Yesu kubera imibare n'aba Petero bakurikiye Yesu kubera imibare ageze imbere abonye izapfuba aravuga ati aragenda umbwiye ibihembo byanjye bivuga ngo rero uko kuguru kw'imibare kukurahari isi yubakiye kuri ekonomi ni financial ni inyungu
n'ikintu yubatseho ariko izo fatiro se bibiliya kuvuze ko zishobora kunyiganyiga umukiranutsi yakora iki bibiliya avanga umukiranutsi yabeshweho no kwizera ibyo bintu byose bishobora kuba bitariho ibitekerezo by'abahanga byarangiye ari nayo mpamvu nagiye mvuga kuri burya buhanuzi ibyo byose ubuhanuzi nibagira abantu bizera imana bayizeremo nk'ubushobozi kuko izo fatiro zose dutekereza ziramutse zinyeganyize umukiranutsi yabeshweho no kwizera kwizera ni ikintu urema muri weho ukagishyiraho kandi ukakirera kigakura iyo gihaye ibiryo kirakura kikabyibuha muri weho kikaza kugira umusaruro gitanga ndashaka kubwira rero abantu bari bankurikiye ntibakwiriye gutakaza kwizera bakwiriye kugira kwizera nk'ubuzima kandi bakakurira kugakura ndetse bakagenda bakurira mu bana babo ibingibi nibyo Aburahamu ndatekereza ko ntabwo yasenze amasengesho menshi ntabwo ari ibyumba by'amasengesho yagiyemo ngo bimuhindure inshuti y'Imana ngo yari afite kwizera bikajya bigenda bimuhwanyira no gukiranuka doko kwizera ko Imana iriho ishoboye byose kandi ifatiro za famiye zibaye zidahari izishuti zihari urugo urufatiro rw'umugabo rugiye ugasegara uri umupfakazi wakora ikindi kintu ukwizera bivuga ngo rero kwizera ni umusingi w'ibintu byose kugira ibanga ry'ubuzima kugira ibitekerezo bizagufasha kuba ku isi kuko nibyihagazeho kuko ayo maguru yombi navuze iyo yatakaje nkawe n'umuntu isi kuyiweho birakugora niba udafite ibitekerezo mind ikabitakaye muri weho ukuguru kumwe kwatangiye kukunyeganyigana ku isi bivuga ngo ntacyo weho uhagazeho icyakabiri niba watakaje ekonomi niba nta ekonomi nta financial nta buryo bwo kubara utekereza bwo kubara ngo umenye gukurikirana ikinyungu uko kuguru nako kukaba kwanyeganyiza isi kuyibaho bizakugora icyakatatu navuze ni ukuvuga ngo yamabanga niba uba mu rugo rwawe utagira amabanga niba utazi gukipinga amabanga y'akazi ugashaka kunyanyagiza ibintu isi zaguhiga isi zakwirukankaho uzara rudasinziriye kuko ikintu cya mbere isi yubakaho n'abantu barinda mu buzima bwabo ni ikintu bitibanga nushaka rero kuyigira isi zakugegagigana pe ibyo bintu byose ukire kuba ifite bitatu kandi ukabirinda ukabihagararaho bikaba ibyawe ukayibamo kavuga ati gifite ibitekerezo byanjye bifite iyo binjyana icyakabiri fite economy ndimo ndabara fite imibare nge ikintu cyanjye gikora mu mibare icyakatatu fite ibanga ibyo mbonye byose simvuga gura uzara umuntu wese uvuga ibigambo ahuragura babandi bajya ku maradiyo babandi bajya ku biki byose akavuga yewe na wa muntu uvuga ngo ibyo yarose yeretswe ntarama iyo ushaka kurama umenye uburyo ugira ubiko bw'ibanga reka mbifurize ko izo faritiro zose ukwiriye kuzitunga ariko ibyo byose biramutse binanyeganyize isi ibyayo bikanyeganyiga amabanga y'ibihugu n'imigabane akanyeganyiga akanga ibintu bikazamo ikibirogoya umukiranutsi we wasenze wamenye Imana wamenye Yesu we yakora iki asigara abeshejweho no kwizera kwizera rero kuzaduha kurama kwizera kuzadutuza ahandi kandi kutugendeshe hejuru y'iby'abantu badatekereza niyo mpamvu ushobora gusanga umuntu wubaha Imana naho atinjiza byinshi ariko ariho naho atabona ibigikirenga ariko araramye kandi Imana imubeshejeho reka mbifuriza ibihe byiza mbasengera Imana Mana ndagushimiye ko uri Imana ishobora byose nta kindi umukiranutsi asabwa gukora ni ukwizera kwizera kukaba nk'igiti cy'inganzamarumbo ubwisi yubatswe n'imibare ubwisi yubatswe n'ibitekerezo by'abahanga ibyo batubwiye tukaba ari byo dukora abitekerezo by'abahanga bishobora kubyinisha amarangamutima yacu bishobora no kugonganisha abantu ariko uwizera we haleluya kuko ijambo ry'Imana ryarabivuze muri Danyeli riravuga ngo ariko abazi Imana yabo bazakomera imibare twabazi itakunze ibyo twatekerezaga ingengo y'imari tutayigeza ibintu bitemeye uko twayibaraga mu rugo bidakunze umukiranutsi abeshweho no kwizera ibanga ryubaka urugo rugakomera ibanga rihuza abantu ibanga rituma abantu bahinduka umugozi umwe rero duhe kubika ibanga ibanga rirakwiriye ku buzima bw'abantu rero bafasha bagirire neza izo faturo ziramutse zinyeganyije kwizera kurabisumba byose turagushimiye yuko uturemyemo kwizera nk'igiti cy'umwimerere tugushimiye kutugiriye neza izina ryawe nirishyirwe hejuru mu izina rya Yesu Kristo amen thank you